byacu ubu n'ubukungu talks. Hari hashize igihe kinini ntagaragara kuri screen ndizera yuko ibindi biganiro twagerageje kubashyiraho byabanogeye. Hari ikintu kimwe cyambaye nk'ikinera ikibazo ko ni ikibazo nabajijwe n'abantu benshi. Akenshi se njya nibaza niba buri muntu wese ujya gufungura business hari ibintu nkeka yuko atari kwita ariko bizamugiraho ingaruka. Icyambere cyitwa umusoro. Hari ijambo rimwe ngomba kubabwira. Buri bihugu byose ku isi yose, ntabwo ari mu Rwanda gusa, ku isi yose ndabibabwira par experience, hose hari ikibazo cyitwa imisoro. Imisoro ni myinshi, ariko nubwo haba hari amademarche cyangwa hari ubusabe cyangwa hari amanegociation yabaho kugira ngo umusoro ugabanyuke, burya iyo ugabanyutse havuka undi, cyangwa si umuvuyeho haza undi. So ikintu nashaka kuza hano kwibutsa abantu nuko hari ibintu bimwe mu bikorwa ama business amwe akora ugasanga nayo arimo arihemukira. Niyo mpamvu ngarutse uyu munsi kugira ngo tugire icyo tuganiraho. Mbere na mbere, umusoro ku muntu ukora business, ku muntu usanzwe ababona nta kibazo. Aragiye ugiye muri boutique uguze ikintu hakavaho VAT, ibyo nta kibazo bimutwaye. Ariko iyo bigeze ku mu businessman cyangwa umuntu ufite business ye, akenshi bihita biba ikibazo rimwe na rimwe nawe yibazaho akamara n'igihe kinini agitekereza. Ntabwo ari uko nje kukubwira ngo ureke kwishyura umusoro, ntabwo ari byo, nta nubwo ari cyo mbwira, ni byiza kwishyura umusoro. Ariko nk'umuntu wikora business hari uburyo bwinshi wishyuramo umusoro, rimwe na rimwe kugeza naho n'amategeko ku isi hose. Hari amagambo abiri ngira ngo mbibutse. Hari ijambo ryitwa tax avoidance na tax evasion. Tax avoidance twavuga yuko ari gufata imisoro imwe ukareba uburyo wakiyinjiza ni ukuvuga ngo haba hari imyenge mu misoro, kuko buri tegeko ryose rigira imyenge. Ndabizi ibi nimbivuga ntabwo buri muntu wenda ukorera leta cyangwa se ukorera Rwanda Revenue dushobora kubyumva kimwe, ariko ni ibintu biriho kandi bikorwa kandi bishoboka. Tax avoidance ni uburyo ukoresha amategeko asanzwe ahari ukayakoresha mu nyungu zawe, cyane cyane y'imisoro. Naho tax evasion ni ukukwepa imisoro nkana. Akenshi icyo tukunda abantu bose bakunda gukora ikosa ni iki kintu cyitwa tax avoidance. Ijambo impamvu navuze kino kintu ko ari ikintu gikomeye, ndashaka yuko buri muntu wese ugiye gutekereza business nawe yibuke yuko ijambo ryitwa umusoro ni ikintu atazigera kwepa, nk'uko atazigera kwepa amategeko agenga imirimo akora. Niba ukoze uruganda hari lisansi uzakenera, niba hari ibindi bintu, hari ibintu byitwa amategeko, hari ikintu cyitwa umusoro. Ntabwo wabikwepa ukora business kuko ubukorera abaturage, kandi abaturage si abawe, akenshi aba ari aba leta, cyangwa se leta ibihari kugira nayo ibarengere. So irindi jambo nanone ngomba kuvuga mbere yuko nkomeza, mu bukungu hari uburyo butatu akenshi business cyangwa se leta nayo yinjizamo amafaranga. Ubwa mbere ni ukuba bafata inguzanyo. Iri ni ijambo abantu bose badakunda, ariko aba business bo barabireba bakavuga ati natwe n'ubundi dufata inguzanyo kugira dukore business zacu. Iyindi gice cya kabiri nanone leta ishobora kwinjizamo amafaranga ni uburyo bwo gukura mu misoro. Niyo mpamvu leta ikora imisoro myinshi kugira ngo igerageze yuko yagabanya imyenda ikura hanze ndetse n'izindi nkunga ziza zifite icyo zigamije kugira ngo leta nayo ibashe kuba yakihaza. Nk'urugero, ntabwo uyu munsi kuba wavuga ngo urugero made in Rwanda iza, hari amakuru mwese mwabonye yavugaga ukuntu byarakaje abanyamerika kubera iki mucaga ndetse caguwa ibibazo. Ariko iyo bitaza kumera kuriya, ubu ntabwo hari ama brand amwe namwe y'amanyarwanda tutaba turi kureba. N'ubu visit Rwanda biriya bintu bakoresha n'ubu biba bigoranye kuba bafite n'ikintu bari kwerekana muri iriya projet. Iri ni urugero rumwe renda leta ifite ukuri. Ariko noneho ngiye ngarutse kuri iyo business kuko bo niho space kandi ni nabo bantu tumarana igihe tuganira. Ndagira mbabwira ibintu ngiye kubahingira. Muri Amerika no mu Bushinwa habaye ikintu cyitwa tax avoidance cyo ku rwego rwo hejuru, billions menshi. Inkuru abenshi baherutse kumva nuko Amazon yamaze imyaka hafi 8 hari umusoro itishyura wari uzwi nka federal tax. Ibi ngibi ni ukuvuga ngo abenshi iyo bumvisha Amazon yarakoze profit nyinshi ariko umukumva itishyura umusoro, ushobora kugira ngo banga igihugu. Hoya, intego ya mbere ya buri business abenshi mu Rwanda dukunda kwirengagiza, intego ya mbere ni ugukora icyo bita maximize profit, cyangwa kuzuza cyangwa kugera ku nyungu ya nyayo.
niba ugiye gukora business ukaba udafite plan y'uburyo uzakora icyo bita tax avoidance cyangwa se uburyo uzagabanya imisoro wagombaga kwishyura, kuko buri gihe uko winjije ntabwo ari kugomba kwita wishyura umusoro, biri automatic. Na biriya bakuzanira bya IBM cyangwa se ikindi kintu, ni imashini ifite ibyo ikora, ariko uracyari umuntu nawe ugomba kugira ibyo ukora. Niyo mpamvu ubu ngubu ni amasomo menshi cyangwa se hari technique zirenga 100 umuntu ashobora gukoresha imisoro ikagabanya, kuko imisoro yo ntuzayikwepa keretse nudakora business. Nuyikwepa cyangwa ibyo wise kuyikwepa bizitwa tax evasion. Tax evasion ni igihano, ni ikosa cyane rirerire ku buryo rihanwa n'amategeko, cyane cyane icyo bita business cyangwa cyangwa ibyo bita corporate law. Iryo tegeko cyangwa rigenga amakampani rihana cyane, ryihanukiriye umuntu wakwepye imisoro. Gukwepa imisoro ni ikintu kibi, ariko icyo bita tax avoidance ni uburyo ukoresha amategeko asanzwe hari ukayakoresha mu nyungu zawe, bikagabanya n'imisoro wagombaga kwishyura. Reka nze noneho nkuhe ingero nk'ebyiri cyangwa 3, kwa ko ni ibintu birebire cyane, wumva ukeneye n'ibindi twazajya tugenda tubigisha kimwe ku kindi, ariko ni ibintu byinshi, ni strategy nyinshi abantu bakeneye. Ngira inama buri muntu wese ugiye gukora business, urebe inshuti yawe yize accounting ikwigishe cyangwa igikufasha ibyo bintu kubikoraho kubyerekana imisoro, cyangwa se nawe wihugure ku cyo bita business accounting, ugire nibura image yo ku buryo wamenya uburyo ugabanya ayo matekinike. Kuko ikintu cya mbere abantu bizera, ntabwo ibintu biza ngo bikorwe na software. Finance ni department itarimo software cyane. Software azigafasha, ariko bisaba ubwonko, bisaba gutekereza, bisaba amatekinike. Kandi ikindi kintu nanone nakwibutsa, ntabwo wize accounting wese ari qualified kuba yagufasha bino bintu. Hari abantu baba bafite umwanya wo gutekereza kuri strategy, bagatekereza business nkaho bari kubikora nk'ari ibyabo. Abo ngabo ni bukeneye. Twihuse rero, icyambere hari ikosa abantu bose bakora. Urugero ndafata urugero abantu bakora digital marketing. Akenshi muri iyi minsi uri mu rugo, nturi kuri office. Hari igihe uza gutyo ukabona nk'umuntu ugiye kwamamariza akahita gukubita nk'ibihumbi 200. Uwako kanya ukahita uvuga ati eko nakoze izi nyungu. Byambona abantu babivuga ngo ninjije 200 ngo nta kintu nasohoye. Ririya ni ikosa. Iyo ukoze gutyo, urugero mu Rwanda hari intervalle y'imisoro. Abigaga muri entrepreneurship muri secondaire ndumva narabyize nko mu wa 5 gutyo. Hari ibintu, hari range, no kuvuga ngo hari amafaranga niba yinjije hagati y'ibihumbi wenda 0 n'ibihumbi 30 umusoro ni 0, ubwo ku 30 kugera ku 100 wenda urugero ni 15% wenda kugera ku 100 kuzamura. Izo intervalle ni ibintu rero nawe nkubwane na biriya hari icyo bita profit, no kuvuga ngo iyo ukoze ubonye inyungu, buri uvuze ngo nungutse ibihumbi 200 nta kintu cyangwa nta expense iriho. Ni ikosa umuntu wese ukora business ashobora gukoresha ururimi rwe. Nongere mbisubiremo, ni ikosa umuntu ukora business ashobora gukoresha ururimi rwe, kubera yuko icyo gihe hari umusoro. Niba wenda urugero iyi intervalle wagombaga kuvuga ngo warinjije 100, wasora 15, ani winjiza guhera ku 101, urahita usura 30%. Urumva 10% ushobora kwishyura 15%, hakava 15 ugasigara na 85. Waba ari ibihumbi 200, niba bagukase 30% by'umusoro, hahita hagenda 30 ugasigara na 120. Icyo gihe ikintu nashaka kukubwira niki, ntabwo nkubwiye ngo ubeshye ngo ntabwo ninjiye 200 bivuge 200, ariko hari ibintu tugomba kwitaho hano. Hari amayinite ushobora kuba warakoresheje urimo ura negotiate deal. Nubwo uri mu rugo ntabwo bisobanuye yuko ibyo bintu bitakozwe, ubitekerezeho. Hari amamitiyu cyangwa hari umuntu wagukoreye ayo flyers wagenda kugashyira kuri Instagram cyangwa ibindi bintu, cyangwa se ukaba warabyikora ariko ukishyura umuntu akakwigisha uko babikora, ukamugurira fanta. Izo expense uba ugomba kudushyira mu makaye mbere yuko ujya kuvuga ayo mafaranga, ukareba yuko yavuyeho. Uko ayo mafaranga icyo bita tax before hari icyo bita income before tax cyangwa na profit after tax. Icyo tureba wowe ubwo usigarana burya cyitwa profit after tax. Niyo mpamvu ikintu ugomba kumenya niki, wikihutira kubwira abantu yuko business yawe ngo wungutse menshi kwa kundi izo information iyo utaraba public listed company cyangwa company yindi iri kuri stock exchange, kwa ko ubu ugomba makuru ugomba makuru rubanda. Ariko iyo utaraba ukiri private owned, ibintu byose ukora biba ari ibyawe, umuntu ugomba kubimenya. No detail ni RDB cyangwa se abimisoro
niyo mpamvu buri kantu kose ugomba kukitaho mbere yo kubumbura umunwa. Niyo byari ukumotiva abana ujye witondera ibyo uvuga, kuko bari abagabo nabo ntabwo baryama bazi ubwenge. Niryo kosa benshi bakunda kugira. Ikindi cya kabiri, tubonye iyo strategy, ugomba kunotinga utwo tuntu kubera ko tutuma ibi profit. N'urugero niba yari 200 twose waduhubiza hamwe ugasanga waspending 100, yaba mu mega wakoresheje, yaba mu ma live wakoresheje, ibintu byose wamara kubye mega wakwigishije, ibyaye waguze kugira ngo abantu bakuremere wenda ku mastati yabo, n'ubundi bari aba influencer, ibyo byose wabishyira hamwe wenda bikabihumbi 100. Iyo bibaye ibihumbi 100 bya profit, nubwo waba ufite 200 warabanje gukoresha ayandi wigeze gukoresha handa, ntibisobanuye ko atagiye muri iyo business yitwa gutyo. Urayafata ukayashyiramo kabone nubwo ayo uri kureba yose ari 200, ayo 200 uba ufite aba yakwishyuye bya 100 wenda wishyuye muri yandi wari usanzwe ubitse, hanyuma ukaba ufite n'ibindi 100. Ibyo bita bituma udakora ikosa ryo kuvuga ko ngutse 200 ukaba ufite 100. Ibyo nibyo ushyira muri accounting yawe, hanyuma umuntu waza kubara umusoro ugafata 100 n'urugero rwa 15 ukavuga ko ari leta, ukavuga ko igomba 15, ibyo bikaba bivuyeho. Hakaza n'ay'isuku wenda nabyo ndi by'umutekano, nabyo ibyo ngibyo nabyo bikaza kwabyo, ariko nibura amafaranga yakagirayo usevinga bitewe no kuba uri nyarigenge wibutse gutekinga care kuri utwo tuntu. N'ibindi bintu nanone akenshi mukunda kubona business iyo zungutse mukabona hari ama trip bakoze, akenshi biriya bintu byose biba bibaho kugira ngo hari utuntu tugabanyuka ako kavuyeho. Iyindi nama ya kabiri, ikindi kintu abantu bakunda gukora cyane cyane bafite business cyashya, mukunda kwihutira kwereka abantu yuko business zanyu zungutse ku mwaka wa mbere, kandi statistics zagiye zerekana yuko business nyinshi ntabwo zunguka ku mwaka wa mbere. So nta kibazo bitwaye, iyo ubonye igihombo biroroshye, ntabwo igihombo cyishyura umusoro, hari umusoro utagomba kwishyura, ntabwo bawukishyuza. Ni nk'uko abantu bagomba kumenya yuko niyo winjije 0 udeklara ko wabonye 0 income, 0 ntabwo ishobora kunguka, cyangwa se ahubwo binakunze mwajya munerekana ko mwahombye, ko yuko ushobora no kunguka 0 kubera yuko wishyuye icumbi ugakoresha ibintu byose, ugakora ama operations yose, ariko ntugere kubakira, ariko ukabona ugomba ugahanyanyaza. Bivuge ko ari igihombo, declare igihombo, umwaka ukurikiraho muri statements cya gihombo gitangirirwaho, uwa kabiri iyo wungutse cya gihombo kirabanza kigakavaringa ya nyungu, waba ukiri mu gihombo n'uwo mwaka ntiwishyura umusoro. Iyo ni indi strategy ya kabiri, niyo mpamvu mugomba kwiga ubu bumenyi. Ikindi cya gatatu, mugomba kwirinda yuko ibintu byose bibayeho, mugomba gucreate ikintu cyitwa yuko mutagomba gufata amafaranga. Urugero niba urisize amafaranga yose ukoreye muri business, wihita uyafata, kuko ushobora gukora ibintu byitwa double taxation. Hari uburyo income amafaranga wakiriye byitwa ngo umushahara. Aho kugira ngo ufate umushahara, ugomba gufata amafaranga yo muri business ukayahinduramo ama shares, birashoboka. Aho kugira ngo bibe iyo uhinduyemo ama stocks cyangwa ama shares muri company, ayo mafaranga ahita ahinduka expense, hanyuma ya expense inyungu ikagabanyuka, imisoro uzishyura ikagabanyuka. Nibura wowe amafaranga yawe uko business yawe yaguka uyigiraho control, n'agaciro kayo kakazamuka, cyane cyane iyo ufite business cyangwa idea kera ishobora kuzaba public. Icyo gihe amafaranga aho kugira ngo ayamanuka ajye mu byawe, usanga yarabaye ikintu cyitwa twabyita tugasanga byarabaye nka share yawe ikazazamuka, ari byo ubona bari Steve Jobs cyangwa abandi. Iyi strategy ikunda gukoreshwa cyane n'umugabo witwa Warren Buffett, akenshi ukunda kuvuga ko secretary we yishyura umusoro munini kurusha uwo yishyura. Nta yindi mpamvu nuko we atemera kwakira amafaranga, kuko company yitwa Berkshire Hathaway share yayo niyo ya mbere ihenze ku isi. Amafaranga ye yashyize muri share, we miliyari zigomba kwiyongera, ariko abandi bo mu gihe bakira imishahara yabo ikahinduka. Ikindi kintu nanone abandi bantu ngomba kubwira, abenshi hari n'ibindi banga abenshi batakunda kumenya. Abahanzi cyangwa se abandi bantu bafite ibintu bijya muri under management, akenshi muzanye mutuma expenditures zanyu zijya under management kurusha uko zajya ku giti cyawe kuri konti yawe. Ndabivugira iki? Iyo bibaye uri muri management bibarwa nka expense, ariko iyo bigiye kuri konti yawe, ikintu cyose ukoze umusoro wacu ugenda nkuko byagakwiye kuba ari income winjije. Cyambere niba ari income tax yitiza bakagukubita niba ari 30%, ukabusigaranye niba ari miliyoni 2,300 cyangwa hafi babigiye. Icyo gihe ukahita ugaruka cyangwa 600 ugasigarana miliyoni 1,400. Ayo mafaranga ugasanga nta kinakoze.
mu gihe byabaye expenditure muri company ikakugurira imodoka ikakugurira n'ibindi bintu, icyo gihe bibarwa nk'ari company expense, icyo gihe hari icy'ubu savings. Aya ni amabanga amwe nshobora kukubwira nona, kuko hari n'ayandi, hari no kuba wafata amafaranga yawe ukajya uyajyana baguhembera mu mastoke cyangwa bayakorera transfer, cyangwa n'uburyo bwo gucreate expense zikenewe za business mu buryo bwo kugura no kwagura business yawe. Iyo yaguye nanone bikajya muri expansion, amafaranga akajya muri expense, nanone amafaranga azakoreshwa ugiye kwishyura umusoro, inyungu iragabanyuka. Ushobora no niyo mpamvu nari amakampani amara imyaka 4 ubona ari mu gihombo ariko agikomeza gukora, ntagaruka badakora, ahubwo abagumya yagura cyangwa yaremye expenditure zayo zifite icyo zisobanuye kuri business. Iri ni ibanga benshi badakunda kubabwira ariko rihari. Bavandimwe, tureke gutaka imisoro, ahubwo dutangire dufungura amaso kwako imisoro nta izajya izaguma, ahubwo we icyo uri gukora ni ikiye kugira ngo iyi misoro itazakugiraho ingaruka. Iyi ni inama ya mbere nashatse guha abantu bakora business cyangwa nutekereza kuzajyamo. Please mu considering department ya finance ni ingenzi cyane. Ciao, shalom, naho utaha.